kuko niba isi yaramaze kumenya ikibazo cyacu ni gute urwego rwo mu gihugu niba uwavuze nabi leta amenyekana kuki wasenye watamenyekana ako nakabazo ni ukuvuga ngo abarimo bakijwe na corona ubwo urumva ko basinyiza corona ari umwe muri iminsi nakantu nabonye kari gutembera ahantu hatandukanye wavuze ati noneho aho bigeze ikibazo cyanjye ngishyize hanze ngiye kuri Twitter arandika aravuga ati amenyesha perezida wa Repubulika amenyesha ministre Shaka amenyesha n'urugwiro avuga ko ikibazo cyabo baherutse kujya ku karere bakayitakamba ariko bikanga impamvu itumye mbivuga ni uko hari umuntu wa yahise yongera agashyiraho indi Twitter avuga ko ngo hari inzego zimuhamagaye zikoresha private number zimutera ubwoba anavuga ko ngo agiye guhunga mu by'ukuri ibyo bintu byageze kuri urwo rwego umuntu agaragaza ikibazo cye noneho agahita atangira guhamagarwa n'abantu ngo twatakame inzego zitari zo ngo dutange igarama rimwe ngo turi benshi noneho ngo duhagararirwa n'abatabifitiye ububasha ubutabera bwa ngo kwakira ikirego cyacu rero mu gihe twatwimo twitegura kugira ngo tubashe gutanga ikirego noneho kidusubizwe uburenganzira ku mitungo yacu kuko kuva 2017 mwabonye ko nari mfite kontra na banke nta banki yari yemeye kumpa credit bahise banshyira muri barakariste ku buryo nageraga kuri banki akambwira ngo ntabwo umutungo wawe ukemererwa guhabwa credit abaturage bose babariwe hariya ubwo rero mu gihe twatwimo twitegura kuba twatanga ikirego nibwo baje baradusenyera ariko kuki leta yo ibahagarariye kuki itabafasha kugira ngo ikiranuke namwe n'ubwo butatu bukoresha nk'uko yabupangiye ahantu heza no mu kubahiriza ishyaka mbonera cyangwa se byaba ari igihe kitari cyabitegura neza wenda batari babitegura neza kubera igihe bakababwira batari ko ni mwe mubayemo mwe mubizi yuko isaha n'isaha tuzamara tukabaha amafaranga tukubahiriza iby'amategeko ateganya ibyo biganiro ntabwo bijya bibaho ngo mu cyumwe mubyemeranyeho tewo ntabwo urebye inzego zose wanakweretse inzego natakambi biriya ni ku ruhande rwanjye n'abandi nuko n'abandi hari nibyo twakoraga muri rusange nta rwego na rumwe rwigeze rushaka kumva ikibazo cyacu ni ukuvuga ngo ikibazo cyacu bakigenderaga kure ukagira ngo hari ikibazo dufitanye na leta kugeza ku isaha baje gusenya ndetse buriya corona yagize neza buriya nubwo corona ari icyago ariko mu ruhande rumwe yaradutabaye nubwo twebwe twagiye bamaze kudusenyera ubundi bafite gahunda yo gusenya umudugudu imidugudu yose corona iteyemo rero corona niyo yabihagaritse ni ukuvuga ngo abarimo bakijwe na corona ubwo urumva ko basinyiza corona rero mu by'ukuri ikibazo cyacu ni ikibazo kimaze kuba umurengera kuko ubu dufite ingaruka nkanjye ubu ndi muri priyavi kuko nararebye nsanga uko biri kose ubuzima burakomeza ntabwo kredi nari mfite ya banki nagomba guhagarara kuyishyura byatumye nshaka uburyo nishyura kredi kugira ngo nejo bundi nyuma y'ibi banki zangirira icyizere ndishyura ku buryo ubu none nageze igihe cyo kubura amafaranga yo kwishyura inzu ubu ndi muri priyavi izo rero ni ingaruka z'ibyo leta yakoze iyo leta rero mbwira ngo inzego ntiza kutuganiriza zituganiriza zidukanga kuko nka minisitiri uri ari minisitiri kaboneka yaratubwiye ngo muzagira mu mategeko mutakiri hariya kuko niko bigiye urabona atari ko byagenze se twarahavuye amategeko ataturenganuye kandi twuva ryari dutakamba twahuze udutabara twavugije induru ntawugeza dutabara kandi dufite ubuyobozi rwose kuva ku nzego zo hasi kugera ku nzego zo hejuru twari twizeye rero ko dukurikije inzego twatakambiye perezidansi yonyine niyo yari isigaye urwego rwa perezidansi ariko ntekereza perezidansi nayo irabizi kuko niba isi yaramaze kumenya ikibazo cyacu ni gute urwego rwo mu gihugu niba uwavuze nabi leta amenyekana kuki wasenye watamenyekana
ako nakabazo ari ari umwe muri imisi nakantu nabonye kari gutembera ahantu hatandukanye wavuze ati noneho aho bigeze ikibazo cyanjye gishize hanze ngiye kugitubita arandika aravuga ati amenyesha perezida wa Repubulika amenyesha ministre Shaka amenyesha n'urugwiro avuga ko ikibazo cyabo baherutse kujya ku karere bakatakamba ariko bikanga impamvu itumye mbivuga nuko hari umuntu wa yahisongera gashira hindi tubita avuga ko ngo hari inzego zimuhamagaye zikoresha private number zimutera uko anavuga ko ngagiye guhunga mu byukuri ibyo bintu byageze kuri urwo rwego umuntu agaragaza ikibazo cye noneho agahita atangira guhamagarwa n'abantu bo tewe ibyo byarabaye ibyo byarabaye nuvuga ngo kuva kwa kabiri ubundi kwa kabiri twagomba gusubira mu bibanza byacu tugashingamo amashitingi ariko twatwabanje gutanga ubwega ku karere amashitingi twarayaguze ubutaka tubufitiye ibyangombwa ni ubwacu turabusubiramo ibyo basenye barabisenye ubu twebwe ntago turi impunzi kuko impunzi imenywa na HCR twebwe ntago tuzi icyo turi cyo HCR ntituzi na leta yacu nayo imeze nk'ahita tuzi rero aho kugira ngo dukomeze kuba impunzi zizerera agaciro k'inzu turakazi nyir'inzu ntabwo ari bunyirukane ngo njye kuzerera ahandi ntabwo ari bunsaba inzu ye ngo nyimwime shitingi ndayifite mfite amashitingi atatu hari y'umukara hari n'iy'umweru hari n'igikaki ikibanza cyanjye kirahari icyangombwa kirahari ni metero kare 500 ziburaho metero kare nye ubwo ni 1496 ndagenda ndashyiramo shitingi nashyiramo shitingi ebyiri abana banjye abona aho bajya ubwo nanjye mbone aho nshinga umutwe cyangwa njyimbararira icyo gihe rero tukimara kubivuga iryo joro umuturage umwe yarahamagawe ahamagarwa na vice meya wungirije umuyobozi nshinga ariko rw'akarere ageze yamwaka amatelefone ubundi amutera ubwoba avuga ko agiye kumuhimbira ibyaha kakorana na FDLR umuturage yahise ahamuka yavuye ku karere ayageze mu rugo yatawe ubwenge ibyo byarabaye ibyo byarabaye umuturage arahari umuturage arahari uvuze rero umuntu wa karere tukavuga n'imirimo akora ni icyo kintu cyabaye uwo muturage byanze bikunze za bote mu yitwa Shikama Jean de Dieu byarabaye kuko bari bazi ko ari uri inyuma y'ibyo abaturage twakoze kandi ntabyo yarazi ntabyo yarazi kuko we yagize amahirwe yasigaye korona yaramurokoye arasigara twe rero twagiye kubera ko uburibwe bwo kujya ukodesha mu byo tutari tumenyereye burimo buraturya twari twafashe umwanzuro wo gusubira muri shitingi kuko ubu nta kazi njyewe nari mfite amazu akodeshwa imiryango 9 mfite inzu nabagamo ibyumba 5 na saro ubu uyu munsi ndi mu kazu gatoya none nabuze nayo kugisha kubera ku kazi kubera ikibazo cya korona natakaje akazi urumva mfite umuryango w'abantu 7 kurya ni ikibazo ubu kode nabwo bwabaye ikibazo n'impamvu kubwira ngo nge ndajya gutera shitingi urumva rero ibyo tumaze kubikora nyine nihubwo hagiye haza amatelefoni ariko ikindi gikurikiyeho inzego z'umutekano ni ukuvuga ngo polisi na gisirikare bahise baza ubu bari kora mu bibanza byacu babicungiye umutekano kugira ngo hatagira umuntu ujyana mu shitingi uri kumva rero twebwe turashaka baduhe ingurane y'ibyacu bangije amahoro ahindi nicyo twifuza nta kindi rwose hanyuma nyuma yuko koroni ibayeho uravuga uti ngewe nanarabayeho nabi na fiyave bayimpaye ntabwo ari ikibazo cyawe wenyine reka da ntabwo ari njye njyenyine abaturage bose ni ukuvuga ngo hari abo bemereye 30,000 byo gukodesha ariko tewe muri iki gihe muri kigali umva nk'iyo nzu nabagamo n'umuryango wanjye wampa 30,000 nkabona inzu yo kubamo iyo nzu yaba imeze gute cyaba ari ikiraro inzu y'30,000 nta nzu iyirimo rero bagiye babeshyesha abantu amakontara afifitse atubahirije amategeko
ngo bazababa hi 3 byo gukodesha none nabyo abaturage babibuze we nana rimwe urabifata nge nanze kuyafata kuko nta ari amakontra yabo nanze kuyafata kuko na makontra nayo nayikwereka kuko ndayifite iri hariya ariko si yange ni yundi sibyo ni kontra itujuje ubuziranenge rwose uwayikoze wagira ngo ntago yigeze yiga amategeko eh urumva iyo kontra ikanyikweke rwose nawe umbwire dore ngiye kugira ngo nabantu bose bave mu gihirahiro bajye basinyisha abaturage kontra isekeje ravuga ngo amasezerano ajyanye no guhabwa ingurane ikwiye ese ko itegeko rivuga ko ingurane ikwiye iha umuntu mbere yuko umwimura bakaba basinyisha abantu amasezerano bubahirije amategeko icya kabiri uwasinyiye kontara bamwemeraga ko mu kwezi kwa gatandatu bazaba bamuhaye ingurane ikwiye y'inzu ubu turi mu kwa kangahe turi mu kwa munani none se urumva leta iri kubahiriza amategeko cyangwa ikuyangiza kwa kandagira ubwo rero nukuvuga ngo ngiye ikonta ntawe nigeze nyisinya kuko nagize amahirwe nyibona mbere ndabanza ndayisoma nabwo ati ngiye ikonta ntago nayisinya ngiyanze barampize gitifu murenge n'abanyerondo baje kumpiga ngo bayinsinyishe ku ngufu ese ni gute umuntu asinyishwa ku ngufu ibintu niba ari byujuje ubuziranenge bashaka kubisinyisha ku ngufu kubera iki inganzira bwanjye ababisinye rero nabo ubu ngubu ntago bari guhabwa ingura ubukode bari bemerewe n'ingurane ikwiye bagomba guhabwa mu kwa gatatu ntayo bahawe none ukibaza imiyoborere y'iki gihugu cyacu mu by'ukuri ifite kibazo ki murumva bizakemuka bite bo nge nako igihe ni uvuga ngo ubuyobozi ni bukemure bo ubu ni ukuvuga ngo twe turashingamo shitingi turajya gushingamo shitingi ubwo okay nta kundi kuko nta rupfu ruturunguru ntuse urupfu ruturu tewo reka nkwereke kuko hari ibintu umuntu avuga ukagira ngo arimo arabeshya aya ni amasezerano y'abapangayi bapangaga iwanjye aba ni amasezerano y'abapangayi bapangaga iwanjye uyu ni umuryango umwe iyi ni imiryango ibiri iyi ni imiryango itatu ine itanu itandatu irindwi umunani icyenda iyi ni inzu nini nabagamo y'icumi dore ni amasezerano y'inzu ndi gukodesha aya ni amasezerano y'inzu ndi gukodesha rero iyo umuntu arimo aravuga hari igihe ababyumva bumva meya yavuze ngo ni abaturage bisenyeye bari batuye mu bishanga ababyumvise badahagaze ku kuri neza bakumva ko ari ukuri ari kuvuga si byo ni ukuvuga ngo rero nkurikije ibi ngibi n'ihungabana nagize ndajya hariya kuko aho kubaho nabi wakurasa hari buriya ubuzima bubi aba ari bubi noneho ubuzima rero utagizemo uruhare utihitiyemo ok nahitamo gupfa aho kugira ngo nkomeze kubaho nabi murakoze cyane murakoze namwe.